emancipation cyangwa ibyo wakita nko kwibohora ni inkuru yabayeho ndetse igakinwa amafilime muri 2022. Ni filime igaragaramo icyamamare Will Smith aho yakiniye ari umucakara mu gace ka Louisiana mu byabayeho mu 1960s, aho akina agerageza gucika ngo abone kwishyira kwizana yivane maboko y'abazungu babakandamizaga. Ni filime ivuga ku nkuru yabayeho y'abagabo babiri Peter na Gordon barabacakara muri icyo gihe cy'1960. Peter w'ifoto ye yaje kwamamara cyane aho yagaragazaga umugongo we wuzuye ibikomere by'inkoni yakubiswe ari umucakara. Ni ifoto yagurishijwe henshi ku isi ndetse ikaba ifoto yagaragazaga ubucakara bwabayeho muri icyo gihe. Mu 1863 umugabo Peter yari umucakara hamwe n'umuryango we bakora mu murima uhingwamo ipamba. Ni umugabo afite umugore n'abana batatu. Inkuru itangira aho yicaranye n'umuryango we barimo baganira bisa nk'abasezera kuko yari afite amakuru ko bamugurishije ahandi hashya agiye kuzajya akora nk'umucakara ariko kure y'umuryango we. Ni umuryango wizera Imana ndetse Peter akizera ko Imana ari mwizabakura muri uwo mwijima w'ubucakara. Barimo basenga ubwo Peter yasezeraga kuri famiye ye. Abagabo babiri b'abazungu binjiye iwe ngo bamutware. Peter bamuteruyeho ariko abanza kurwana kuko atashaka gusiga umuryango we ndetse umugore n'abana nabo baboroga ngo bamureke. Umwe muri abo bagabo yafashe imbunda ayitunga umugore wa Peter mu buryo bwo kumutera ubwoba kugira ngo agende neza atendiranyije. Peter yacishije make bamwinjiza mu igare ryari ritwaye n'abandi bagiye gucuruza babatwaraga nk'amatungo bazirikanye. Peter yarebye umuhungu we yiruka inyuma y'igare arira maze amusezeranya ko azagaruka vuba. Umuryango we wasigaye mu marira menshi cyane. Bageze aho bari batwawe basanze ari ahantu abandi bacakara barimo bubaka umuhanda. Aho batambukaga hose bahabonaga uduhanga tw'abantu bahiciye kandi kimwe nkabo bararaga ahantu hameze nko mu kiraro ushatse kugaragaza imbaraga nke cyangwa gusuzugura agakubitwa hafi kwicwa ndetse bamwe baricwaga. Wageragezaga gutoroka we bamushumizaga imbwa zikamurya. Wari uyoboye aha ni uwitwa Boss Faso, umugabo wangaga abirabura cyane. Umucakara utarakurikizaga amabwiriza yamushyiragaho ikimenyetso cy'inyuguti ya R ndetse akoresheje icyuma gishyushye kivuye mu itanura ry'umuriro. Faso yagiraga abagabo babiri bamuhora iruhande bamurinze gusa nabo bari abacakara ariko batoranyijwe kuko bari bazi cyane guhiga. Peter mu gihe cyo kuryama niwe wahumurizaga abandi ko rimwe Imana izabacira inzira bakava muri ubwo buribwe. Gusa bamwe ntibumvaga iyo Mana yavugaga kuko benshi bari barimo kubapfira kandi bibona. Bukeye Peter na bagenzi be bari gukora yumvise abazungu bavuga amakuru meza ko Lincoln umusirikare ukomeye hari abacakara yarokoye ndetse abandi bacikiye muri Baton Rouge gushaka ubufasha. Abazungu bari kuganira dore ko umwe yafataga amafunguro yabonye ibiryo bamuteguriye bitameze neza. Yahamagaje umucakara wabikoze maze atunga imbunda Peter aritanga. Umuzungu mujinya waramwishe maze agiye kurasa Peter, Boss Faso yaritambitse asaba ko yamureka kubera umutima ukomeye abonanye Peter. Mu masaha yo kuryama uyu Faso yegereye Peter amubwira ko abaye Imana ye kuko yamukijije bagiye kumurasa ndetse agomba kuzajya akora ibyo amutegetse byose mbese akamubera imbwa ye. Umunsi ukurikiyeho Faso yafashe Peter aramuzirika maze amwegereza imbwa ngo imumokere. Ibyo byararangiye Peter arekurwa maze amasaha yo kurya ageze Peter na bagenzi be yabahaye inkuru ko umusirikare Lincoln arimo arokora abirabura. Yabagira inama ko bagomba gucika ndetse bagomba gutegereza igihe cya nyacyo cyiza ubundi bagacika. Hashize akanya umucakara umwe kubera gukora cyane yapfira imbere ya Peter ndetse bamutegeka kumuterura akajya kumujugunya mu cyobo aho abandi babajugunyaga. Amaze kumugezayo yasabwe nanone gucukura akarenzaho itaka. Peter ibi yabibonyemo amahirwe maze afata igitiyo yari afite akubita itaka mu maso abazungu bari bamurinze ndetse yakumwa imbunda ararasa bose bariruka. Buri mucakara wese wari aho yakijije amagara ye. Faso abibonye yafashe imbunda arasa uwo abonye wose hafi abandi aboherereza imbwa zirabarya maze hacika mbarwa. Faso n'umujinya mwinshi abonye ibyo Peter akoze yahise ahamagaza abamurinda n'imbwa ze bajya guhiga Peter. Peter ariko yaje kuraswa ku itako maze imbwa zikomeza gukurikira aho yaciye kubera amaraso yari ari mu nzira hose yanyuze. Peter aturukanye n'inshuti z'eshatu ariko umwe muri bo aza gufatwa aricwa. Abandi bageze imbere bize imitwe yo kuba batandukana hakazahirwa utazafatwa maze batandukana batyo. Peter yakomeje kwiruka ariko amaraso nayo akomeza kumutamaza.
yageze ahantu ku rugo rw'abazungu yiba umwenda aho bari bayanitse hanze, maze umwana w'umukobwa waho muri urwo rugo aramubona, avuze induru aramutabariza. Faso n'imbwa ze bari hafi aho, maze bamenya icyerekezo Peter arimo, niko kumukurikira. Ageze mu gishanga ihishe hasi mu mazi, maze imbwa zikomeza kumuhumurirwa, baguma aho ngo bumve ko nta gikoma. Bagezeho bararambirwa maze baragenda. Peter yatakwa n'ingona arwana nayo, ariko kuvuga amahirwe arayica. Bongera kutwereka umugore wa Peter yicuriye hejuru arose nabi ku mugabo we, ndetse n'abana nabo bahita babyuka. Umugore agifite icyizere cy'uko umugabo wabo azagaruka, ndetse akomeza guhumuriza abana be ko rimwe papa wabo azabagarukira, ko ari umugabo ukomeye kandi yatoretse byinshi byari kumwica. Ibyo rero bikabaha icyizere ko umugabo azagaruka mu rugo rwe. Bumaze kwira, Peter yazamutse hejuru mu giti maze atangira kwivura. Ahantu hose yagiye akomereka, ariko niko amaraso yagiye amanukira ku giti. Peter yakomeje guhigwa, ariko ijoro riguye, Faso n'abarinzi be bashatse aho baruhukira botse inyama bararya, ari nako baganira. Bwarakeye, ari nako Peter akomeza kwihisha. Yaje kwiga imitwe maze aza kwisiga ibyondo ku buryo imbwa idakomeza kumuhumurirwa. Ibi ariko ni nako yakomezaga gutekereza umuryango we cyane. Peter aje kugira ahantu ku nzu maze asangamo icyo kunywa n'icyo kurya, ubundi arabanza arivura. Arebye neza yabonye umuzinga hejuru mu giti, maze arurira ajya guhana uruhuke. Aho Faso yari ari yitegereje neza, yaje kubona umwotsi maze afatiraho yerekeza muri icyo cyerekezo Peter yari arimo. Gusa Peter nawe yari arimo acika ari mu bwato, ndetse ari nako yirira ubuki. Aho umuryango wa Peter wari uri, umugore we Dodienne wari ubakuriye yaje kumuha inkuru y'uko yamugurishije ku mukire kandi azagenda wenyine nta bana ajyanye, kuko agiye kubona umugabo we wa kabiri. Dodienne ntacyo yagombaga kurenzaho, kuko ibintu byabaga ari itegeko, ntabwo byari ubusabe. Dodienne amaze kubitekerezaho abona gusiga umuryango we ntibizakunda, maze yiga imitwe we n'umukobwa we, ubwo yajyaga ahantu hari icyuma gitunganya ipamba, ubundi ashyiramo ukuboko icyo cyuma kiragusya, maze yigira nk'aho ari impanuka yabaye. Nubwo byari ububabare bukomeye, ariko byamukijije kuba yajyanwa kuri uwo mugabo maze agumana n'umuryango we. Peter aje guhura n'inshuti ye bari batandukanye nayo irimo guhunga, ndetse bakomeza gupanga uburyo bagiye gukomeza kwihisha. Gusa John, inshuti ya Peter, yanga kumva ibyo Peter arimo kumubwira, maze ntihashize umwanya imbwa za Faso ziramuhumurirwa, maze Faso n'abarinzi be n'imbwa bagera kuri John. John bamwiciyeho, maze Peter nawe aruko gutyo kuko yarihishe munsi y'igiti, ndetse imbwa ntizamuhumurirwa. Peter yarikomeje kuko yaramaze kunanirwa, umubiri nawe unaniwe, ariko akomeza kugenda nubwo nta mbaraga. Ageze imbere yabonye inzu y'abazungu irimo yaka umuriro ishya cyane, ndetse abazungu benshi bapfiriyemo. Yahise atekereza ko ingabo za Lincoln zakijije abirabura bagahunga. Yinjiye mu nzu maze agezemo akomeza kumva urusaku ruva hejuru yerekezayo, asanga akana k'agakobwa kameze nabi kari gutaka agatwara hanze. Hashize akanya umurinzi umwe mu bafaso amugeraho maze bararwana, Peter amwiciraho. Undi nawe ahageze, Peter mutanga kumubona nawe aramwica. Hashize akanya ariko yumvise imbwa za Faso maze ava hariruka. Bwacya yakiruka aza kugera ahantu abona abazungu bahafiriye benshi, niko gutekereza ko ingabo za Lincoln zivuye aho zarwanye zigacikisha abirabura benshi. Agikomeje guhunga ariko byarangiye Faso amugezeho. Mu gihe agiye kumurasa, ingabo za Lincoln zimutabara Faso ataramurasa. Faso ibyo byarangiye aho, maze Peter atwarwa mu nkambi. Yari ameze nabi cyane ariko baramuvura, ariko anakomeza gutekereza umuryango we cyane. Amaze kumera neza, yagiye kureba umusirikare wari kuri iyo nkambi ngo namwandike mu bamaze kubona ubwigenge. Peter kubera ko nta myirondoro yari azi, umuzungu umusirikare watangaga ubwo burenganzira yamugiriye inama yo gukomeza gukorera aho nko mu nkambi cyangwa se akajya mu gisirikare. Gusa igisirikare nicyo cyari gifitemo amahirwe y'uko yakongera kubona n'umuryango we. Peter yaje kwemera kujya mu gisirikare. Muri iyo nkambi hari abazungu bari barimo bafata amafoto y'abantu bari barimo kuzanwa aho ngaho mu nkambi. Begereye Peter bamusaba ko bajya kumufotora. Yabanje kubyanga, ariko umusirikare mubirabura amubwira ko nta kibazo. Yari yemeye baramufotora, ariko bamusaba gukuramo umwenda wo hejuru, aho baje kumufotora ifoto ye agaragaza inyuma mu mugongo. Ni umugongo wari wuzuyemo ibikomere by'inkoni zirenga ijana yakubiswe ari mu mucakara. Yaje guhabwa iniforume ya gisirikare, ariko umusirikare mukuru yanga ko yajya kurwana kubera ibikomere bamusanganye mu mugongo. Peter yihagazeho ababwira ko
ibyo yaciyemo n'ibyo bikomere byose bituma yumva yahatana kugira ngo arwanire uburenganzira bwe ndetse n'ubwigenge. Abasirikare bose bari mu nkambi bongeye gusubira ku rugamba kurwana. Benshi barahapfiriye ariko abasigaye bakomeza kugenda guhiga birabura bari bari mu mirima barabatabara. Peter aje kongera kubona umuryango we. Bose bishimiye kongera kubonana ndetse bumva banezerewe kuko bavanywe mu maboko y'abazungu. Nta wundi bucakara buzongera kubaho. Peter yongeye kubona umuryango we nyuma y'igihe kinini, byari ibyishimo byinshi cyane. Ifoto ya Peter yaje kwamamara ku isi hose igera hose. Maze itariki ya mbere mu kwa mbere 1863, Perezida Abraham Lincoln nibwo yaje gutangaza ko abantu bose bafashwe nk'abacakara bagomba kubohorwa bakabona ubwigenge. Nyuma yaho abarenga 400,000 by'abirabura bose babonye umudendezo. Wakoze kubana natwe, wari kumwe na Yvette Iradukunda in One Nation.